nuko ntago bamurangira arabyirera. Haleluya. Natwe turi mu rusengero bintu bihetamisha abantu, umuntu werekanwa azabikuraho abwitegereze bisenyuka mu izina rya Yesu. Umugore ngo aramuhamagara arambwira ati ngo amurambike ikiganza, aravuga ati mugore ubaho ubumuga bwawe, ngo ahita ahagarara agira gute? Imana nihimbazwe, imbaraga z'Imana nizibemesha mu izina rya Yesu. Bintu bibahetemesha n'ibitsindwe n'umuntu werekanywe nabisenya bimareho mu mitima yayo. Babasi aravuga ngo nimubeho mwongere mubeho, kuko yaraje urupfu ararutsinda, yaraje ibyago arabitsinda, yaraje amakuba arayahagarika, imfubyi ziraseka kubera uyu mugabo werekanywe. Abapfakazi bararirimba, umwami nahimbazwe, abanyamibabaro barishima, abantu babonye amazi yo kunywa, ntabwo tugifite inyota, ahubwo dufite ibyiringiro by'umugisha ariko kuzaboneka kwa Kristo. Mwana w'Imana yarerekanywe kugira ngo amareho imirimo mibi ya Satani. Niko ijambo ritubwiye ngo icy'umwana w'ibyaha aravuga ati haguruka ugende, ngo ako kanya kiva mu ngobyi, ikirema kiragenda kijyana imbaraga zibohora umutima, kijyana n'ihumura ryo gutabara. Utekereza se ko cyongeye gusabiriza? Ahubwo nacyo cyagiye kwishakira akazi. Niyo mpamvu nababwiye ngo mu byo Yesu yaje gukiza n'ubukene. Iyo umuntu bamuheka baramugaburira, bakamugurira imyenda, ariko iyo umuntu yigenza yajya kwa Jean Paul akisabira akazi. Kiriya kirema cyo ku kidendezi ngo cyategerezaga bagiterura, ariko ku isabato, umwami w'isabato, umuntu werekanywe atungutse arakibwira ati korera uburiri bwawe. Uyu munsi umwami agira ibintu abwira, byumve ijambo ry'umwami. Irembo Ryera TV, Irembo Ryera TV. Wa mbere dusomeho nk'imirongo nk'itatu, bwakeye amasaha yatujyanye. Umutwe w'amagambo uravuga ngo akize ikirema gihetswe na bane, amaze kukibabarira ibyaha. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 9, dore ku murongo wa mbere tugeze nko kuri 7 cyangwa 8. Reka dusome. Yikira mu bwato arambuka agera mu mudugudu w'iwabo, bamuzanira ikirema kiryamye mu ngobyi. Nuko Yesu abonye kwizera kwabo abwira icyo kirema ati mwana wanjye humura, ibyaha byawe urabibabariwe. Abanditsi bamwe baribwira bati uyu arigereranyije, ariko Yesu amenya ibyo bibwira, arababaza ati ni iki kibateye kwibwira ibidatunganye mu mitima yanyu? Icyoroshye ni ikihe? Ni ukuvuga nti ibyaha byawe urabibabariwe, cyangwa nti byuka ugende? Ariko mumenye yuko umwana w'umuntu afite ubutware mu isi bwo kubabarira abantu ibyaha. Nuko abwira icyo kirema ati byuka wikorere ingobyi yawe utahe. Arabyuka aragenda arataha. Abantu babibonye baratangara, bahimbaza Imana yahaye abantu ubutware bungana butyo. Amen. Yesu nahimbazwe. Nitwize Imana Marie Chantal, ndi umukristo wo kuri iri torero, ndi umudiyakoni hano, ndi umugore ushima Yesu. Haleluya! Umwami nahimbazwe. Bazana ijambo ry'ihumure, ntiwongera gukuka umutima. Niryo jambo mbazaniye. Bazana ijambo ry'ihumure ngo ntiwongera kugira gute? Turasomye mu rwandiko Yohana yanditse, aravuga ngo umuntu ukora ibyaha ni uwa Satani. Kuko uhereye kera Satani akora iki? Ariko umwana w'Imana we yerekaniwe kugira ngo amareho imirimo ya Satani. Mana nihimbazwe, kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana yawe w'ikinege kugira ngo umuntu wizera atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Haleluya!
umuntu ukora ibyaha ni uwa Satani, kuko uhereye kera Satani akora ibyaha, ariko umuntu udakora ibyaha ni uw'Imana, umuntu wamenye iby'urukundo rwa Kristo, haleluya, akamwizera, uwo ni umwana w'Imana, izina ry'Uwiteka nirihimbazwe. Yaremye umuntu mushyira muri Edeni, Satani amusangayo amukoresha icyaha, icyaha kizana urupfu, azana bugingo n'ubu izo ngaruka z'icyaha ziracyari ku bantu, ariko turashima Imana ko yakunze abari mu isi cyane, gatanga umwana we w'ikinege kugira ngo adukize urupfu rw'iteka. Imana nihimbazwe, haleluya. Aremerewe n'ibiruhanya babwire ko Imana ubahumurize utumukiza amaragahi, ntiwongere guhangayika. Umwana w'Imana yerekaniwe kugira ngo amaraho imirimo ya Satani, ntabwo yaje kuyigabanyaho, ahubwo yaje kuyimaraho. Ubundi imirimo ya Satani twayishyira mu buryo bubiri, ni icyaha n'urupfu, kuko yakoresheje ba sogokuruza icyaha, icyaha kibazanira urupfu. Yesu rero yaje kudukiza icyaha, aza no kudukiza urupfu. Imana nihimbazwe. Yesu yaje kudukiza icyaha no kudukiza urupfu rw'iteka. Ubundi Yesu iyo atazi ntabwo ibitambo tuba tukibibona. Si umwami mukibibona yemwe? Mu isezerano rya kera iyo umuntu yakoraga icyaha, yemera Imana yo mu ijuru, yagombaga kugitambira igitambo, agatanga ihene, agatanga inka, cyangwa se yaba ari umukene agashaka inuma. Ariko ntekereza ko ni imitekerereze yanjye, aho isi igeze ubu ntabwo muba mukibibona, ntabwo tuba tukibibona, ariko turashimira Kristo, haleluya, werekanywe kugira ngo amareho ibyaha. Imana iduha imbaraga zo kunesha ibyaha, kuko Imana yamaze kohereza Yesu kugira ngo umuntu wese wizera, akizera uwo mwana, akamwemera, akababarirwa ibyaha bye, bimukurwaho imirimo ya Satani, mushireho mu izina rya Yesu. Imana ibane natwe. Yesu yaraje kugira ngo akize abantu ibyaha, Yesu yaraje kugira ngo akize abantu za karande, Yesu yaraje kugira ngo akize abantu ubukene. Niyo mpamvu yageze ku kidendezi cy'i Betesayida, akiza umurwayi wari uhicaye bamuterura. Ese utekereza ko umuntu uterurwa hari icyo kurya yari afite? Iyo abantu batamuha nta kintu yari kubona, ariko Yesu aje kumaraho imirimo ya Satani, araza akiza abantu ibyaha, abakiza n'imibiri, haleluya. Umwami nahimbazwe. Yesu yaje kudukiza ibyaha, adukiza n'urupfu rw'iteka, yaje no kudukiza ubukene, yaje kudukiza indwara. Imana nihimbazwe. Niyo mpamvu twasomye ngo bamuzanire ikirema, ngo gihetswe n'abantu bane, kiri mu ngobyi, ngo akibonye arakibwira ngo humura. Nababwira ngo nimuhumure, umva ijambo rya Kristo, Imana irababwira ngo nimuhumure. Yesu yaze ngo no kumaraho imirimo ya Satani. Imana nihimbazwe. Kandi abantu bose bamwemeye bakizera izina rye, haleluya, abamaramo iyo mirimo, uyu munsi iranduke mu izina zanye Yesu. Ni ukugira ngo abanyamibabaro bishire, kugira ngo abantu bafite intimba mu mutima zishire. Niyo mpamvu hari umugore umwe ngo wari umaze imyaka 18 arwaye, ngo abaganga baramuriye ibye byose, ngo ariko yumva inkuru za Yesu, yumva umwami waje kumaraho imirimo ya Satani, yumva amakuru ye, ngo akimara kuyumva, ngo yibwira mu mutima we ko aramutse akoze ku myenda ya Yesu yabasha gukira. Ngo arahaguruka aramusanga. Icyo gihe Yesu yaragiye kuzura umwana wa Yairo warapfuye, ariko umugore ngo arabyigana aca mu bantu, akoze kuri Yesu, ngo ako kanya icyago cyo kirakira. Yesu yaraje kugira ngo abanyamibabaro bishime, yaraje kugira ngo babarire abantu ibyaha,
agahinda mwirira, ntimwongere guhangayika, nimwizere umwami Yesu, nimwizere umwami Yesu. Mu bintu byazanye Yesu ni ukukuraho ibyaha no gukiza imitima, agakiza n'imibiri. Haleluya. Yaraje akajya abikorera icyarimwe, kirema barakimuzaniye ngo akibonye, ngo akigirire imbabazi, arakibwira ngo humura. Umva ijambo ry'umwami ririmo riraguhumuriza ngo humura. Uyu ni umugore wo gutabaza, ariko umwami Yesu arakubwira ngo humura, ntiwongere guhagarika umutima. Wizere umwami Yesu, wirinde ibyaha, umwami azakugirira neza, kuko icyamuzanye ni ukugira ngo amareho imirimo ya Satani. Indwara zigukura umutima, umwami Yesu yarazutse. Haleluya. Ibyago byigukura umutima, urupfu rwigukura umutima, kuko hahirwa abapfa bapfira mu mwami. Umwuka atiye ngo baruhuke imiruho n'imihati, izina ry'Uwiteka nirihimbazwe. Bwira Yesu byose nk'inshuti yawe, ibikuremerera n'ibigutera. Harakunda afasha abantu bashavuye, we kugira ubwoba kandi wirira. Umwana w'Imana yerekaniwe ni ukugira ngo amareho imirimo mibi ya Satani. Turashima Imana ko turi hano. Haleluya. Imana ibahe umugisha ko mwaje mu maso y'Imana, mwaje ku birenge by'Umukiza, mwaje ahantu Imana ikorera imirimo idasanzwe, mwaje ahantu hari vuba y'umwami Imana, mwaje ahantu hari ihumure, mwaje ahantu hari ubutabazi, mwaje ahantu hari imbaraga zibohora. Haleluya. Hano hari imbaraga zibohora, kuko hari isezerano ry'umwami, hari imbaraga zikiza imitima, zigakiza n'imibiri. Haleluya. Mwami nahimbazwe. Yesaya yajyaga avuga ngo data yamusigiye kugira ngo abwirize abagwaneza ubutumwa bwiza. Imana nihimbazwe. Turashimira Kristo waje kudukiza ibyaha. Imana iturinde kongera kubisubiramo, kuko umuntu ukora ibyaha ni wa Satani. Imana iturinde gukora ibyaha, gukora ibyaha nkana. Abantu b'Imana ntabwo bagira ibyaha, bagira ibicumuro, kuko ibyaha abantu barabigambirira bakabisoza mu bikorwa. Ibyo ntibikwiriye mu nzu y'Imana. Abantu b'Imana ntibagakora ibyaha, ahubwo bagira ibicumuro, amaraso ya Yesu abibozeho kugira ngo babashe kwakira imbaraga zibohora. Ntimwongere guhangayika. Mwana w'Imana yerekaniwe kugira ngo amareho imirimo ya Satani. Uyu musayimare mu bantu mu izina, indwara zikire mu izina rya Yesu. Abasambanyi ntibakongere, kuko imbaraga zibohora ziri mu iteraniro. Haleluya. Ababeshya ntibakongere, hari imbaraga. Haleluya. Imbaraga z'ijambo. Haleluya. Umwana w'Imana yerekanywe kugira ngo amareho iyo mirimo ya Satani. Abikora mu buhe buryo? Yohereza ijambo, ijambo rigashorerwa n'umwuka, rigakora imirimo n'ibitangaza mu izina rya Yesu. Niyo mpamvu ubona abagabo n'abagore baraha, nuko umwami yohereje ijambo, mwuka arariherekeza, rimara imirimo ya Satani mu bantu. Ntabwo abantu bagikumbura inzoga, nta nubwo abagabo bagikumbuye abagore ba kabiri, nuko bahuye n'umwami Yesu. Ariko abantu bakibikora, turabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo nimukongere, kuko umwami yaje kumara ibyo bintu mu mitima y'abantu. Mana nibane natwe, Mana nibane natwe. Mwami nabahumurize, ntimwongere guhangayika. Mwami Yesu arabakunda, yitangiye itorero. Ni wowe nanjye, humura wikuka umutima, hari imbaraga zibohora. Niyo mpamvu urwara ugakira, kandi n'abapfuye bizeye abo bazazuka. Haleluya. Ntabwo bazapfa burundu. Abantu bapfuye bizeye bazazuka, ntabwo bapfuye, ahubwo bari mu bituro barasinziriye, kuko umwami Imana yatanze Yesu kugira ngo azamareho imirimo ya Satani. Umuhereze icyubahiro Bwana Yesu. Namushukuru sana. Umwami nahimbaza, urengezi n'umutabazi. Yaraje mu isi yazana amahoro. Ubu dufite ibyiringiro bifite ubugingo. Haleluya. Dufite amahoro atemba nk'uruzi. Ntabwo dutewe ubwoba n'imigambi ya Satani, kuko umwana w'Imana yerekaniwe kumaraho imirimo ya Satani. Iryo ni ijambo ry'umusaraba, ni ijambo ry'ukuri, ni ijambo rifite ububasha, ni ijambo rifite ubushobozi, rifite imbaraga zibohora. Haleluya. Natwe ryaratubohoye, namwe ryarababohoye,
kandi urukundo rw'umwami nirwo rubatera kuza aho ari. Ndababwiye ngo nimuhumure, Yesu yanesheje isi kandi cyerekaniwe no kugira ngo amareho imirimo ya Satani. Yohereza ijambo, Mwuka akariherekeza, rikaza rigasenya ibihome, rigakubita hasi impaka, ikintu kishyira hejuru, bikarwanya kutubaha Imana. Abantu bakumva barabohotse. Petero yaravuze ngo ariko twebwe dufite ijambo ryahanuwe rirusha andi magambo yose gukomera, muzaba mugize neza nimuryitaho. Mana iduhe kuryitaho. Mwana w'Imana yerekaniwe kugira ngo amareho imirimo ya Satani. Mana nihimbazwe, Mana nihimbazwe. Abarwayi bagiye bakira mu izina rya Yesu, n'ubu bakomeje gukira. Abasinzi barakize, mirimo mibi yabashizemo, bantu barahimbaza umwami. Izina ry'Uwiteka nirihimbazwe. Indaya zarabiretse zirashima Kristo, ariko ntihakagira umuntu uza mu nzu y'Imana ngo yongere kugambirira gukora icyaha, kuko umuntu ukora icyaha ni uwa Satani. Ariko umuntu wese wizera uyu mwana azamukiza imitima, amukiza n'umubiri, kandi azamuha n'ubugingo bw'iteka. Mana yacu nihabwe icyubahiro. Imana ni umutabazi. Abaremerewe n'ibiruhanya babwire ubahumurize utumukiza amaraga. Hari ijambo ry'umusaraba, hari umuntu werekanywe, hari umuntu wahishuwe, hari imbaraga zibohora zimara abantu imibabaro. Zibwira imfubyi ngo ndi papa wanyu, zikabwira abapfakazi ngo ndi umugabo wanyu, zikabwira abashonje ngo nzabagaburira, zikabwira abanyamibabaro ngo mwishime, zikabwira indushyi ngo ndi umugabo wanyu, ndi umukiza wanyu, ndi umutabazi wanyu. Haleluya. Mwishimire mu mwami, mwishimire mu mwami. Mwami werekanywe kugira ngo amareho imirimo mibi yose mu mitima y'abantu. Yesu aracyakiza abarwayi, Yesu aracyakiza imitima, aracyabohora. Imbaraga z'umusaraba ziracyari mu itorero ngo zireme imirimo n'ibitangaza. Haleluya. Mwakira ihumura riva ku Mana. Ijambo ry'umusaraba niribahumurize, ijambo rya Kristo niribakomeze, kandi imbaraga z'Imana zikiza abarwayi zinjira mu iteraniro, zikiza abarwayi mu izina rya Yesu, kuko mu byo Yesu yakoze harimo gukiza indwara. Ubundi abantu bakijijwe ntago ubungubu dukwiriye kuba hariho umuntu waba ukijya kureba abantu bavura ibintu byo mu mitekerereze, kuko ziriya ni indwara z'abantu badafite ibyiringiro, ariko twe dufite ibyiringiro. Haleluya. Bya none n'ibyo mu gihe kizaza, kuko hari umugabo witwa Yesu werekanywe. Haleluya. Arahishurwa, abahanuzi baramumenya, abami n'abatwari ibyo birabayobera, ngo yagenda agakiza abarwayi, akagenda agirira abantu bose neza, abantu birabatangaza. Ariko yaraje kugira ngo amareho imirimo mibi ya Satani. Ntabwo agabanyaho, ayimaraho. Yaraje kugira ngo dukize indwara, mwiterwa ubwoba n'indwara z'ibyorezo. Imbaraga z'Imana zifite ububasha bwo gukiza abarwayi. Mwiterwa ubwoba n'inzara, Yesu yaraje kugira ngo abantu babone ibyo kurya. Yageze mu bukwe bw'i Kana y'i Galilaya, ngo ibyo kunywa birashira, ngo mama we aramubwira ati dore ibyo kunywa bishiranye abantu. Yesu ngo aramubwira ati tubigendanyemo gute ko igihe cyanjye kitaragera? Ariko Mariya yarahishuriwe, umuntu wahishuwe, yaramenye ko hari umuntu wahishuwe, hari umuntu waje kumara imirimo mibi. Hagira yerekwa, arababwira ati kinari bubabwire mugikore. Harangije Yesu ngo arabwira ati nimuvoma amazi, muyuzuze intango, nimumara kuyuzuza mudahe mushyira bakwe. Barabikora ngo badashye, bashyiriye abantu barimo muri ubwo bukwe, basaga ngo vino ziraryoshye kurusha izabo. Yesu yaraje kugira ngo ubukene bushire mu bantu. Humura, Mana ni umutabazi. Ntabwo uzamwara nimba ufite ishyaka ryo kureka ibyaha. Ni isezerano twahawe na Yesu. Ntabwo uzakorwa n'isoni, ntabwo inzara izakwica ngo bagushingure, kuko Yesu yamaze zikagukura mu byaha,
zirinda ariko hari imbaraga zibohora. Haleluya. Hari ububasha bw'ijambo. Hari umuntu werekanywe witwa Yesu kugira ngo amareho iyo mirimo. Ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo muhumure mu mitima yanyu, mwizere umwami Yesu, mwirinde ibyaha, ahubwo muzamura kwizera. Haleluya. Mukayo tugiye gusenga ngo bamuzaniye ikirema kiri mu ngobyi, ngo abonye kwizera kw'abo bantu, ngo abwire ikirema ngo kwizera kw'abo bantu, ngo abwire ikirema ngo humura. Ntabwo ibirema ari ingobyi zonyine, ntabwo ibirema ari ibiri mu ngobyi byaremeye amaguru gusa. Abantu bafite uburema bw'ingorane, abantu bafite uburema bw'ibyago, abantu bafite uburema bw'amakuba, ariko hari imbaraga zikura abantu mu ngobyi zikababohora. Ariko Yesu aravuga ngo ni iki gitumye mutangara? Ni iki kibatangaje? Mumenye n'abantu bose ko umwana w'umuntu mu isi afite ubushobozi bwo kubabarira abantu ibyaha. Haleluya. Ndatangariza umuntu wese uri hano udafite ibyiringiro by'ubugingo ko Yesu afite ubushobozi bwo kukubabarira ibyaha. Naho waba warabitindanye bikakubera nk'ubumuga ku buryo bituma ujya mu ngobyi, hari imbaraga, haleluya, zibigukuramo mu izina rya Yesu. Zamura kwizera, zamura kwizera kuguhesha gukira mu izina rya Yesu, kuko umwana w'Imana yerekaniwe kugira ngo amareho imirimo ya Satani. Tugiye gusenga Imana, tuyisabe uyu muntu werekanywe yongera azahumuriza abantu mu mitima, yongera azabakomeze. Abantu bafite ubwoba, Kigali yabakuye umutima ngo ibiciro biri hejuru, ngo bizagenda gute, ngo umujyi uri kubasumba. Hari umuntu witwa Yesu werekanywe, haleluya, afite imbaraga. Ijambo rye rifite ububasha, imbaraga z'ububasha, nta kintu na kimwe kizihagarika. Ubu perezida aje akavuga ati ndavuze ngo murara, kubera ububasha afite twahita tuharara n'umutima mwiza. Kandi kubera ko ari umuyobozi twahita twumva hari ikintu cyiza gitumye avuga ngo aba baturage banjye nibarara ahangaha. Izo ni imbaraga z'ububasha, nta komenti ushyiraho, wumva ari ibyo kandi ukumva hari ikintu cyiza kibyihishe inyuma. Ariko ubinkera gutabarije ikavuga ati murara, wareba ibintu bayikorera. Kubera iki? Nta bubasha. Satani yibakura umutima, mwami Yesu yaramunesheje, yarerekanwe kugira ngo amareho imirimo ye. Yibatera ubwoba, niki kibahagaritse umutima? Nimwizere umwami Yesu, ntimwongere guhangayika. Mana n'umutabazi, n'ubutari ubu bwarakeye. Ubundi aho mugeze mwari muzi ko muzahagera. N'amaboko y'Imana n'umuntu werekanywe, wabarebye abagirira imbabazi, aravuga ngo nimubeho, mwongere mubeho, kuko yaraje urupfu ararutsinda, yaraje ibyago arabitsinda, yaraje amakuba arayahagarika. Imfubyi ziraseka kubera uyu mugabo werekanywe. Abapfakazi bararirimba, umwami nahimbazwe. Abanyamibabaro barishima. Abantu babonye amazi yo kunywa, ntabwo tugifite inyota, ahubwo dufite ibyiringiro by'umugisha ariko kuzaboneka kwa Kristo. Mwana w'Imana yarerekanywe kugira ngo amareho imirimo mibi ya Satani. Niko ijambo ritubwiye ngo icyo umwana w'Imana yerekaniwe ni iki? Ni ukugira ngo amareho imirimo ya Satani, akureho ibyago, akureho urupfu, akureho umubabaro, yirukana inzara, akureho ubukene. Kera najyaga mbona abarokore nkabona bagenda bafite intege nkeya, ariko kubera ko bahishuriwe uyu muntu werekanywe, uko iminsi igenda ishira ubona ibyaho bigenda bihinduka. Umuntu akizwa n'amara inkweto za 2, yakizwa neza nyuma y'imyaka 3 akamara 10,000. Agakizwa mu nzu y'icyumba kimwe, yamara imyaka 10 yubaha Imana, Imana ikamutuza mu ibyumba 5. Mana nihimbazwe. Abantu cyane ntibari bazi gutebeza, ariko barakizwa bakajya batebeza, bagatangira kujyanisha. Hari umuntu werekanywe, haleluya, utuma ingumba zibyara, haleluya, utuma abashomeri babona akazi, utuma abantu biga batagira ababyeyi. Hari umuntu werekanywe kugira ngo amareho imirimo mibi ya Satani. Satani aragutega akakubwira ati wowe
kugira imfubyi ntuzarya ntabwo uziga ariko hari umuntu werekanywe haleluya akavuga tuzarya wige kandi uzabaho kubera ko njyewe narerekanywe kubera ko yarerekanywe akakubwira ati ntabwo muri uyu mujyi uzarya ngo abana bajya ku ishuri umuntu werekanywe akakubwira ati njye ndirahiriye ndi Uwiteka uziga abana baziga nzakugaburira kandi njye ndagukijije ndi Uwiteka bakohereza amahembe bagasangana umuntu werekanywe Imana nihimbazwe bohereza amahembe bagasangana umuntu werekanywe kugira ngo abereho iyo mirimo araza akayimaraho mu izina rya Yesu dufite ibihamya birenga kimwe by'imirimo Imana yakoze twari dupfuye tuzize ibyaha n'ibicumuro ariko ubuntu nibwo bwadukijije kandi bwadukijije mu buryo bwombi Mana nihimbazwe tugiye gusenga amasaha yagiye Mana ibane natwe ndababwiye ngo muhumure hari umuntu werekanywe bwira umutima wawe cece kutuze wimpagararamo mfite amakuru hari umuntu werekanywe kandi ibi bintu biri kuguhagarika umutima n'imirimo ya Satani kuko Imana ntikura abantu umutima ahubwira bakomeza ariko hari umuntu werekanywe kugira ngo azayimare uyu mugore barayimara mu izina rya Yesu hari ibintu biri busanyuke kuko ijambo ry'Imana ntabwo rimanukira ubusa ngo ahubwo iyo rimanutse ngo nk'uko imvura na sheregi bimanuka bigatosa ubutaka haleluya no ku ijambo ry'Imana iyo rimanutse rikora icyo Imana yaritumye Imana nihimbazwe hari umuntu werekanywe mugabo witwa Yesu yarerekanywe kugira ngo imirimo ya Satani ayice intege yigeze gusanga umugore wari ufite ubumuga ngo bwo guhetama ari mu rusengero ari ku isabato ngo yinjiyemo abona uwo mugore yarahetamye ngo afite dayimoni yamuhetamishije ngo Yesu amubonye aramuhamagara haleluya icyo dukundira Yesu nuko ntago bamurangira arabyirera haleluya natwe turi mu rusengero bintu bihetamisha abantu umuntu werekanywe azabikuraho abwitegereze bisenyuka mu izina rya Yesu umugore ngo aramuhamagara arambwira ati ngo burambika ikiganza aravuga ati mugore ubaho ubumuga bwawe ngo ahita ahagarara agira gute Imana nihimbazwe mbaraga z'Imana nizibemesha mu izina rya Yesu bintu bibahetamesha n'ibitsindwe n'umuntu werekanywe nabisenya bimareho mu mitima yayo bintu bibateye ubwoba agahinda mufite n'iki gitumye muhagarika umutima kandi mwarizeye umugabo werekanywe afite ububasha nababwiye ngo perezida tubwiye ati mugumaho hari ikintu mbafitiye nuguhita umuntu wese avuga ati ndi bumubwire iki nagiye ku karere baransuzugura buretse noneho ubwo perezida yaje muraba mubireba Gatuga ati njye sinigeze mubona ariko ubwo nahuye na perezida uyu munsi hari ikintu kidasanzwe kimugira gute kiri bukoreke rero turashima Imana yuko ubwami bw'isi ari bwiza tuburimo ariko ubwami bw'Imana buri hano haleluya ubwami buri hejuru y'ubundi bwami buri hano hari umuntu werekanywe ufite imbaraga zirenze iz'abantu ari mu iteraniro kugira ngo akureho imirimo mibi kugira ngo ubumuga bukire kugira ngo ubukene bugende kugira ngo ubusambanyi buve mu bantu kugira ngo ubusinzi bugende kugira ngo kutizera kuvemo hari umwuka w'imbaraga amanura ukaza mu iteraniro abantu bakumva ihumure Imana nihimbazwe tugiye gusenga twinginga umwami haleluya yongera areba abantu ngo bamuzaniye ikirema ngo arebye kwizera ko abantu bakizanye ngo arakibwira ngo humura tugiye gusaba ihumure haleluya kandi tugiye no gusaba abantu bananiwe bongere babyuke mu izina kuko yarakibwira ngo humura ibyaha byawe ugize gute umwami yeza iteraniro narangiza kuryeza arikoramo imirimo n'ibitangaza mu izina rye haleluya ese namwe mwizeye ibyo kandi umwami arabikora tugiye gusenga tugiye guhamagara Jean Paul aze hano nta bintu byinshi turi gukomeza kuvuga dore amasaha aragiye hanyuma duhamagara umwami Yesu tugiye kuririmba igitero cy'iyo ndirimbo nahoze ndirimba cya gatatu
hanyuma ya 60 mu ndirimbo zo gushimisha. Hanyuma duhaguruke dusenge twinginga Imana uyu muntu werekanywe yongere yerekanwe bundi bushya mu mitima yacu. Haleluya. Uyu umugoroba udasanzwe, umugoroba wandikwa mu mateka y'ibihe byawe. Imana ikurebe neza kandi kugirira imbabazi, ikohereza iryo humura yohereje umurwayi. Kavuga ati humura. Ibyaha bituma umuntu atagira ihumure. Ariko Yesu yaramurebye abona afite ihungabana, arambwira ati humura, ibyaha byawe urabibabariwe. Abantu baravuga ati arimo arigereranya, ariko ngo Yesu arabaza ati niki kibateye gushidikanya? Mwishidikanya bene data, Umwami Imana ari hano kugira ngo arengere abantu be. Abantu mwateye intambwe mukaza mu nzu y'Imana, mwaje ahantu Yesu ari, ryo shaka mwagize ribahesha amahirwe ku Mana. Uyu mugoroba mwakira ubutabazi. Ngo Yesu abonye ko abantu bamwe batizeye, ahita akora ikindi gitangaza kirenze kubabarira ibyaha. Aravuga ati haguruka ugende. Ngo ako kanya kiva mu ngobyi, ikirema kiragenda kijyana imbaraga zibohora umutima, kijyana n'ihumura ryo gutabara. Utekereza se ko cyongeye gusabiriza? Ahubwo nacyo cyagiye kwishakira akazi. Niyo mpamvu nababwiye ngo mu byo Yesu yaje gukiza n'ubukene. Iyo umuntu bamuheka baramugaburira, bakamugurira imyenda. Ariko iyo umuntu yigenza yajya kwa Jean Paul akisabira akazi. Kiriya kirema cyo ku kidendezi ngo cyategerezaga bagiterura, ariko ku isabato, umwami w'isabato, umuntu werekanywe atungutse arakibwira ati korera uburiri bwawe. Uyu munsi umwami agira ibintu abwira, byumve ijambo ry'umwami. Irembo Ryera TV, Irembo Ryera TV, Irembo Ryera TV, Irembo Ryera TV, Irembo Ryera